Yes, nanone kuri wowe wifuza inzu nziza iri ahantu heza hafi ya kaburimbo, ngiyi ni kadasiteri nziza ndayikuzaniye. Iyi kadasiteri iri mu Izindiro kuri miliyoni 65 zonyine. Niyo kadasiteri nziza, ngiyo portail nziza. Hanyuma iyi kadasiteri, nk'uko mbikubwiye, ni miliyoni 65, niyo make ya nyuma ashoboka. Nta byo kuvuga ngo ibiganiro ngo iki, aa nimba uyafite ngwino dusure iyi nzu batarayitugurana, kubera ko iri hafi ya kaburimbo uvuye mu Izindiro, n'ubundi iri mu Izindiro. Ibyangombwa birahari nk'ibisanzwe, ukimara kugura ni uguhita ukorerwa mutation. Urabona ko ari kadasiteri nziza inoze, mu gisenge cyiza, design ni nziza, yubakishijwe amatafari ahiye. Ni inzu koko uturamo ukumva umeze neza cyane. Kuva ku muhanda principal kuyigeraho ni umunota umwe. Ngwino urebe iyi nzu unyandikiye kuri iyo nimero ya WhatsApp cyangwa se umpamagaye. Umuhanda uyigeraho neza ufite imodoka. Ahangaha ni urucabana, kubera yuko inzu nk'izi ngizi narakubwiye ngo nta bindi bibazo ziba zifite. Ndagerageza kukwerekamo imbere, ibindi ukaba uzabireba waje muri visite, kubera ko nta muntu ugurira ku ifoto cyangwa se kuri videwo. Uba ugomba kugera kuri terrain ukareba uko hameze. Karibu, ngwino dukore visite, dusure iyi nzu tuyigure. Tugomba gusura iyi nzu twiteguye ko nidushima tugomba guhita tuyigura. Gusura inzu ntabwo ari ibintu by'imikino. Ndakwerekana parking. Iyi nzu ifite parking yajyamo imodoka umunani, ifite parking yajyamo imodoka umunani. Hanyuma kandi nawe ufite undi mutungo, cyane cyane inzu n'ibibanza, wampamagara tukabigeraho, tukabihuza n'ababishaka. Wowe ugurisha, nawe ugura, ndetse nanjye ubahuza, buri wese akabona icyo ashaka.